casa, niña casa, urueru sumba Dios, uhindu que vive Dios, y si nada we cuba we, niña casa, wakosi di coneye, tu vivo y tu risera, eshada. Banyeshuri beza cyane Uwiteka ahabwa icyubahiro izina rye ryogezwe ibihe byose kandi abamarayika abera bose bamuhimbaze kuko ntawe dukuriye icyubahiro n'amashimwe mu kirere cyose usibye Uwiteka wenyine. Banyeshuri beza rero Uwiteka ahabwa icyubahiro kuba yongera none kuduhuriza hamwe muri iri shuri ryiza cyane ry'igitangaza ishuri twungukiramo ibintu byinshi cyane kandi rigatuma turushaho gusobanukirwa n'ubushake bw'Uwiteka. Muri aka kanya keza rero banyeshuri beza cyane nkunda, mbere y'uko dutangira kwinjira mu kiganiro cyacu cy'umunsi wa none, tugiye kwicisha bugufi imbere y'Uwiteka maze tumuragize gahunda yose. Data mwiza, mwami wacu kandi muremyi wacu, habwa icyubahiro iteka ryose kuko ntawe ndi ukwiriye amashimwe niwe wenyine kukuri mwiza cyane. Turagushimira kuko wongeye kuduhuriza muri ishuri ryiza tugihumeka atari uko turi beza kugunuwe n'imbabazi zawe. Turakoreretse ngo zubane natwe kandi ijambo ryawe riduhindure kugira ngo tugendere mu mucyo wawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Banyeshuri beza, Uwiteka ajye abankomereza uko bukeye n'uko bwije. Hari hashize rero agahe tudaherukana, ariko kubw'ubushake bw'Uwiteka akanya kose kabonetse tugomba kugaheshamo Uwiteka icyubahiro. Banyeshuri beza, uyu munsi tujye kuganira ikiganiro, ariko mbere y'uko tukinjiramo hari ibintu bimwe umuntu abona bikamubabaza bitewe n'ubujiji abantu baba bafite, cyane cyane ku bakristo. Hari ibintu bumva uko batakagombye kubyumva kubera kudasobanukirwa, kandi ugasanga abakristo benshi bari kuvuga nkaho bahamya neza rwose ko bazi ibyo bavuga kandi atari byo. Banyeshuri beza, ibi bintu ndagira ngo bisobanuke neza. Politike ni iki? Abemera ukora politike ni bande? Mbese abakristo bemera ukora politike? Banyeshuri beza, mwumve neza, iyi si turimo uyu munsi wa none iyobowe na Satani, kubera yuko abakristo bitaje politike mu myumvire itari yo, ngo politike ni ya Satani, ni abapagani. Maze Satani itazana abantu be binjira muri politike, abariho baza gutegeka abakristo. Niyo mpamvu isi yuzuye umubabaro n'agahinda, niyo mpamvu amaraso atemba hirya no hino, kuko abakristo ikiragano Uwiteka yabahaye bakitiriye ikibapagane. Hari ikintu nifuza ko twumva neza. Reka twigire iwacu i Rwanda. Murabona nk'umuryango FPR Inkotanyi, abanyarwanda bose, abato n'abakuze, abatutsi, abahutu n'abatwa,
politiki ya FPR ngotanyi mwese murayizi nukwica nukubeshya nukwiba nivangura moko nubusambanyi nubujura nugukora ibizira byose bituruka kuri satani iyo niyo politiki y'umuryango FPR ngotanyi umuntu w'umukristo rero winjira muri politiki ya FPR ngotanyi uwo nguwo ari mu murongo uwiteka tifuza ko abamo kuko ari muri politiki ya satani politiki y'ikibi nta mukristo rero wemerewe kujya muri politiki ya satani kuri politiki ikora ikibi kuri politiki irenganya kuri politiki yica isahura ibeshya ikora ibizira ikandagira abaturage ikandamiza abaturage ntabwo umukristo yemerewe kujya muri politiki imeze gutyo ariko politiki twemerewe kujya mu gihe politiki yo guhirimbanya uburenganzira bwa mugenzi wawe uburenganzira bwanjye politiki yo gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda politiki y'ubutabazi politiki yo kuyobora neza politiki y'urukundo politiki y'amahoro politiki yo kuzanira isi ibyishimo n'umunezero politiki yo kumenya umuremyi wabo ninde politiki y'ikiza tukamagana politiki y'ikibi iyo niyo politiki umukristo wese ahamagarirwa kugendamo bidatinze Yesu Kristo ni umwami w'abami bishaka kuvuga ngo Yesu Kristo ni umupoliticien kuko ni umwami kandi umwami w'abami bidatinze agiye kwimika ingoma ye kuri iyi si Yesu Kristo agiye gushyira politiki ye kuri iyi si politiki ibereye isi abakristo rero ntimukajye muvangavanga ibintu hari politiki y'ubuyobozi bwiza ya Yesu Kristo na politiki y'ubuyobozi bubi ya satani Uwiteka icyatubuza ni ukujya muri politiki y'ubuyobozi bubi ya satani ahubwo tukajya muri politiki y'ubuyobozi bwiza yande ya Yesu Kristo nicyo tugomba guhirimbanira igihe abisi bashyiraho umurongo wa politiki wo gukora ikibi natwe abakristo twagombye guhirimbanira gushyiraho politiki ya Yesu Kristo wo gukora ikiza none abaturage bakaruhuka Nimuzabona ninjiye muri politiki y'umuryango FPR ngotanye muzamenye ko nataye kandi abakristo bose bayiri bari muri politiki FPR ngotanye barataye kiki mugomba kukimenya iyo rero mpagaze ahangaha ndi kwamagana ikibi ngo pasteri ngo pasteri ivanze muri politiki ubwo ni ubujije ubwenge buke ni ukutamenya Yeremiya yamaganye ikibi inshuro zingahe Yohana umubatiza mumurusha kwizera no kwiringira no gukundwa n'Uwiteka yamaganye abanyepolitike bakora ibizira inshuro zingana iki Yohana umubatiza yazize iki suko amagana abanyepolitike gito ngo yivanze muri politike ngo Yohana umubatiza yivanze muri politike ngo Yesu Kristo yivanze ngo kuko yise Herode ngo ni ngunzu abakristo bagiye kwicwa n'ubujiji no kutamenya ikiza bakakita ikibi bakakita ikiza bagiye gupfa kubera kutamenya niyo mpamvu ijambo ry'Uwiteka rivuga ngo ubwoko bwanjye burapfuye kubera kubinjije umugaragu w'Uwiteka agahagarara imbere yanjye ari kwamagana ikibi aho kugira ngo mushigikire dufatanirize hamwe kurwanya ikibi twimika ikiza ingo yivanze muri politiki ngo ari mu bintu bitamureba politiki ni yande Yesu Kristo ni umwami w'abami niwe mu politisi wa politisi ariko politiki ya Yesu na politiki ya Satani biratandukanye ibihugu byo kwisi bigendera muri politiki ya Satani uruzabonetse igihugu kuri isi tigendera muri politiki ya Yesu Kristo na amahoro n'umunezero abaturage bose baruka iyo niyo politiki mpirimbanira ku manywa na nijoro politiki ya Yesu Kristo politiki y'ukuri y'ikiza politiki yo kwimika urukundo iyo niyo politiki ndwanira ntabwo ndwanira politiki yo kwinjira muri FPR ngo tanyuka kujya gukora ibizira oya
ahubwo abayirimo musohokemo kuko ni Babiloni. Uwiteka bagire neza. Uwiteka rero abare namwe kugira ngo abakristo binjiji bavuga ibyo batazi, ugasanga barimo baratuka n'umwuka wera, baratuka Uwiteka, ntabwo ari byiza, tugomba gusobanukirwa. Uwiteka abagire neza. Banyishuri beza rero, umutwe w'ikiganiro cy'umunsi wa none uragira uti Museveni na Kagame bagiye kuridukana n'umunara biyemeje kubaka. Mu minsi ishize numvise umuntu wanjye avuga ati FPR inkotanyi ni urutare, uzahora w'iteka ryose. Undi nawe ati aho gushima Uwiteka, ahubwo twashima FPR inkotanyi. Tuzabibona mu minsi iri imbere, bidatinze tujye kuyibona. Banyeshuri beza, Museveni na Kagame bagiye kuridukana n'umunara biyemeje kubaka. Mbere yuko twinjira muri iki kiganiro cy'umunara wa Museveni na Kagame, ukaba ari nawo munara w'Ibaberi, niba amateka y'Ibaberi muyazi, umunara w'Ibaberi wongeye kwisubiramo, uri kubakwa uyu munsi wa none na Museveni na Kagame. Tugiye kuganira uyu munsi wa none. Mbere yuko rero twinjira muri uyu munara wa Museveni na Kagame, ndifuza ko twumva kugira ngo tuze kumva neza, tusobanukirwe, tumenye n'uwo ari wo. Ndashaka ko twumva ka audio k'umugore w'umuzindaro wa FPR Inkotanyi, cyangwa se intumwa ya FPR Inkotanyi. FPR Inkotanyi yatumye ngo abatumikire, abavugire ibyo bifuza ko abavugira, kuko n'umuntu wabo kandi ubana nabo, ubana nabo, ukorana nabo, ukora ibyo bashaka. Reka tubanze twumve rero mu bushize ako ka audio mwarakumvishije. Nge nta kintu nakavuzeho, ariko uyu munsi wa none nibwo ngiye kugira icyo nkavugaho, kugira ngo turusheho no kumva neza no gusobanukirwa umunara Museveni na Kagame biyemeje kubaka. Aka ni ka audio k'umugore witwa Umurerwa Marie Grace, intumwa ya FPR Inkotanyi. Reka mbashyireho ka audio gatoya, noneho nyuma turagaruka mu kiganiro cyacu. Marie, aho zarimo kudusaba umwanya, noneho mu kanya twongere tutange n'ijambo no ku bandi ndimo kubona arimo gusaba ijambo. Marie, umwanya ni uwawe. Uranyumva? Yego, turakumva. Navugaga nti iyi space isa niyo nari ntwite, none ndumva ibise bimanutse igiye kubyara ikintu. Harabika umukuru w'igihugu ni bande? Ese nabahe? Njye bamwe ndabazi kuko turabana muri za Amerika, ndabazi n'amashusho yabo ndabazi. Iyo atari umwana w'umujenosideri, ni umwana n'abantu bavuye mu nkambi za Tingitingi, abandi bakava mu nkambi ziriya zitwa ka Ntuza Benako. Nabo base rero bo barashaje, bamwe bapfiye ishyanga mu mashyamba ya Kongo. Rero nimutangazwe nabo bavuga ibintu batuka umukuru w'igihugu, niko barezwe, niyo mashereka bose. Ntushobora kugira ngo ufate umwana w'imbwa umuhindure umwana w'inka. Bamaze imyaka 170 iyo ndabivuga simbitinya, murabyumva? Iyo umuntu amuhaye ubutegetsi umubiri agaha umutegetsi, umuteruzi w'ikibindi w'umugaragu akamugira umuntu, resultat ziri. Njyewe ndabivuga rwose nemye, sindyimino. Ikindi guhangana, mpora mbivuga buri munsi. Ese mwabana mwe banyeshuri beza,
ishyano ribaho ishyano rigwira abagabo ishyano rigwira aba kugira ngo umuntu w'umugore ubundi igitsina gore ne igitsina ubundi kigomba kwiyubaha barabyumva burya kugira ngo ubone umugabo wasinze uri kugenda yandika umunani mu muhanda ukanabona n'umugore wasinze uri kugenda yandika umunani mu muhanda burya ntabwo uburemere bwa biriya bwa kiriya gikorwa kibi ari kimwe iyo gikozwe n'umugabo bose babona ari ibisanzwe ariko iyo bikozwe n'umugore n'umwanda umugore uri kugenda yandika umunani mu muhanda ni kimwe n'uyu mugore rero aya magambo yavuze ntabwo amubereye rwose nk'umubyeyi nk'umukenyezi ntabwo amubereye n'umwanda none juti bavandimwe aya magambo y'umwanda uyu mugore yavuze arababaje cyane umuntu umubyeyi FPR Inkotanyi ikamutuma kujya kuvuga umwanda atuka abantu atuka ibirema by'Uwiteka abantu Uwiteka yaremye ku ishusho ye akabita imbwa ngo ntago mfite isoni zo kubivuga ngo abahutu n'imbwa abateruzi b'ibibindi kandi ubwo icyo kiganiro ari kugikorana nande n'umunyamakuru wa televiziyo y'u Rwanda ni ukuvuga ngo uriya munyamakuru ibi byose nawe azabibazwa igihe nikigera uriya munyamakuru azabibazwa nawe azabibazwa n'uyu mugore azabibazwa n'ababatumye FPR Inkotanyi bazabibazwa hano uyu mudamu ati ntiwafata umwana w'imbwa ngo umugire umwana w'inka murumva amagambo y'umwanda ari gusohoka mu kanwa k'umubyeyi ntiwafata umwana w'imbwa ngo umugire umwana w'inka aya ni amagambo ava mu kanwa ka Satani ni amagambo ava mu kanwa k'ikiyoka Satani ikiyoka Satani nicyo kivuga amagambo y'umwanda nk'aya ngaya amagambo ateye isesemi umuntu wese yumva karuka yicaye ku meza kurya bikaba bigihagaze agakora akazi kukuruka amagambo y'umwana ntiwafata umwana w'imbwa ngo umugire umwana w'inka ngo bahutu n'imbwa imbwa ngo babaye imbwa imyaka 400 ari imbwa ntabwo ari njye uri kubivuga ndi gusubira muri uyu mwanda wavuzwe n'uyu mugore kugira ngo dukuremo icyigisho dukuremo na gahunda y'umunara ukomeye Museveni na Kagame biyemeje kubaka muri ibi bihe bya none juti bavandimwe birababaje cyane kandi biteye agahinda cyane hari umugabo bita Mugesera mwese murabizi muramuzi hari ijambo yavuze ngo batutsi babafate ngo bazaba subize muri Bisinia ako kajambo konyene katumye agaragara imbere y'urukiko none ririya jambo rya Mugesera n'iri jambo ry'uyu mugore ry'umwanda mubishize ku munzane murabona aho umugore aho yagombye kuba niheye no kuvuga ngo aho Mugesera ari uyu mugore nawe bagombye kuba bari kumwe none ikibazo ni iki mbese umugore ariyo niba uyu mugore atariyo birabereka neza uwatumye umugore uwariwe nshuti bavandimwe abanyarwanda turi ubwoko kuri iyi si bwagushije ishyano nyuma y'iri jambo y'urukoza soni ndasaba ngo muzabare inshuro uyu mugore amaze gukora ava muri Canada asubira mu Rwanda nyuma y'iri jambo yararivuze aratukana ati abahutu n'imbwa ni inyana z'imbwa ni abana b'imbwa urumva ni abateruzi b'ibibindi babaye imbwa imyaka 400 ngo Ababiligi babagize abantu mubare inshuro nyuma y'iri jambo uyu mugore amaze gukora ava muri Canada ajya mu Rwanda
noneho mumbwire ko hari n'urwara bamuriye ubutegetsi bwa Kigali nyuma y'iri jambo. Icyo ni ikindi kindi none murebe uriya mugore ukora kuri televiziyo Rwanda wemeye ko avuga amagambo y'umwanda nk'aya ngaya kuri spesiwe, noneho mumbwire niba ubutegetsi bw'Ikigali bwarigeze buryo urwara n'uriya munyamakuru u Rwanda. Shuti bavandimwe, Uwiteka wenyine niwe ugomba gutabara Abanyarwanda. Uwiteka wenyine ugomba gutabara Abanyarwanda kuko ubwirasi bw'umuryango wa FPR Inkotanyi bwarenze igipimo, bwarenze haniro. Ubu ngubu igisigaye ni kimwe gusa. Hano rero nshuti bavandimwe, uyu munara Museveni na Kagame biyemeje kubaka ni umunara w'ivanguramoko, ni umunara w'ironda koko. Utabibona ni impumyi, utabisobanukirwa ni igipfamatwi, nta kindi ateze kuzasobanukirwa. Uyu munara Museveni na Kagame biyemeje kubaka ni umunara w'ivangura ko uvangura moko, ni umunara w'ironda koko. Abantu bamwe babashakashatsi bagaragaje neza ko hari umugambi muremure ugomba gusozwa mu gihe kirekire, ariko ukagenda usozwa gato na Museveni na Kagame. Ari umugambi abashakashatsi bamwe bita Empire Himatutse. Iyi Empire Himatutse nzi neza ko hari abantu bamwe batayemera. Hari abantu bamwe batayemera, ariko abo batayemera bashobora kutayemera bitewe n'uko ari ukwigiza nkana. Nk'uko ubajije na Kagame Empire Himatutse yakubwira ati ibyo bintu simbizi, ntabwo yabyemera kuko ibyo ni ukwigiza nkana. Hari n'abandi batabyemera kubera ubujiji no kutamenya no kudafunguka mu bwonko ngo barebe ibiguruka, ibibazengurutse, ibiba, iby'amateka basigira. Nshuti bavandimwe, iyi Empire Himatutse mwakomeje kumva, iyi ni gahunda ndende ya Museveni na Kagame biyemeje kubaka atari muri aka karere k'ibiyaga bigari gusa, ahubwo ikagomba kugera hose kandi bakoresheje uburyo butandukanye. Bagomba gukoresha ubutiriganya bakabigeraho nta sasu rivuze. Ibyo turaza kubona aho bagenda babikoresha, naho babikoresheje, naho bateganya kubikoresha. Ibyo byose bizagenda biba bakoresha ubutiriganya, noneho ubutegetsi bw'igihugu runaka bugafatwa n'umuntu bo bashaka kugira ngo bakorane mu migambi yabo. Bakoresha ubutiriganya, aho ubutiriganya bwabo budakunze bagakoresha amasasu nko muri Congo cyangwa se no mu Burundi, byo bari gutegura mu Burundi. Uyu munara rero w'ivangura moko n'ironda koko ni umunara wateguwe na Museveni na Kagame. Barifuza ko Ubugande uyoborwa n'Abahima, Museveni yavaho hakajyaho umuhungu we, umuhungu we yavaho hakajyaho umuhungu we, umuhungu we umwuzukuru yavaho hakajyaho undi, gutyo ingoma yabo ikazahora biteka ryose. Uwo ni umunara kandi bashize ibuye ry'umunara wabo mu Bugande, ibuye ryarafashe. Niba umunara bazakomeza kubaka Uwiteka n'ubizi. Barambutse bageze i Rwanda, naho bakubita umusingi urafata, bashyira ibuye ry'ifatizo.
urafata ese uyu munara bazakomeza kubaka mpaka ugende ugere mu kirere witeka nubize ubu rero no kuvuga ngo mu Bugande byaciyemo mu Rwanda byaciyemo mukanya ndaza kuza kubereka ikarita ya gahunda yabo ukuntu imeze uyu munara rero wivangura moko nironda koko ukaba nanone n'umunara w'ubwibone n'umunara w'ubwibone Museveni na Kagame bari kuba ku munara w'ubwibone ngo nta bandi bagomba gutegeka usibye himatutsi umunara w'ubwibone ngo nibo bonyine baremewe kuyobora n'abandi baremewe kuba abagaragu babo umunara wo gutungwa n'amaraso y'abantu mwitegereze amaraso yamenetse mu gihugu cy'u Rwanda yamenetse mu gihugu cy'u Rwanda kubera nde kubera FPR Inkotanyi na Museveni niyo bamenye amaraso yo mu Rwanda imishyikirano yose yari yarangiye gahunda zose zarangiye ubutegetsi babugabanye Museveni na Kagame batoya ngo nta uryo umurete atabanje kumenike igihe nuko bakora ishyano abatutsi barapfa abahutu barapfa miliyoni zikabakaba ziri hejuru miliyoni guhera kuri miliyoni 3,500 kugenda kugeza ku miliyoni 5 z'abanyarwanda bapfuye abahutu n'abatutsi n'abatwa kubera umunara biyemeje kubaka umunara w'ivangura moko umunara w'ironda koko umunara w'ubwibone ngo niwo bonyine baremewe kuyobora mbese uyu munara bazahubaka bikunde turaza kubaza Uwiteka mukanya uyu munara rero nkuko tumaze kubona ni umunara wo gutungwa n'amaraso mu Rwanda bahitanye abanyarwanda miliyoni zikabakaba kuri 5 barambutse bajya Kongo bamaze guhitana miliyoni 10 umunara wo gutungwa n'amaraso umunara w'ubwibone ngo niwo bonyine baremeye kuyobora ngo n'abandi nimbwa ngo n'abagara ngo n'abana bimbwa nakaga gakomeye cyane ndasaba abanyeshuri beza murebe iriya karita nshize imbere yanyu iriya karita nshize imbere murabona hari igishushanyo cya mpande eshatu cyangwa se piramide hari piramide isa n'ubururu hari piramide isa n'umukara hari na piramide isa n'umweru hari atubona piramide isa n'ubururu naho Museveni na Kagame bamaze gushinga ibuye ry'umunara wabo noneho ibuye rimera nk'irifashe mu Bugande bararishinze rirafata ubuyobozi bwabo ubuyobozi bwaho n'ubwabo barambuka bajya i Rwanda naho murahabona ikimenyetso cya mpande eshatu kiranekerekana ahantu bashize ibuye ryabo ry'urufatizo rigafata mu Rwanda barambuka naho bashinga umunara wabo baragenda muri Sudani hariya buriya Sudani nayo ni umunara wa Museveni na Kagame n'abantu bakorana barambuka baragera muri Kenya bakoresha inzira z'ubutiriganya hariya naho hari umunara wa Museveni na Kagame kandi muri Kenya icyo bashaka gukora ni iki barifuza yuko Ruto navaho nawe agomba gusimburwa n'undi ufite imyumvire nk'iya Ruto gutyo ni ukuvuga ngo aho batazajya bashobora kwigarura bakoresha ubutiriganya bazajya bakoresha amasasu hariya rero muri kubona impande eshatu z'umukara gishushanyo gisa n'umukara cyangwa se piramide isa n'umukara hari aho zitwa Zaire ubu ngo ariho DRC hariya muri Congo Congo Kinshasa hariya naho bari gushaka muri kubona naberetse piramide zifite amabara atandukanye ubururu umukara n'umweru ahari ubururu nk'uko maze kubabwira naho bashinze ibuye bati hano turafatishije
ne muri Kenya bakoresha ubutiriganya buriya naho barahigaruriye kandi baranateganya ko mu minsi iri imbere bakoresha ubutiriganya bwabo ko ngomba gusimbura ruto nawe agomba kuza ari umuntu wabo. Noneho hari ibindi bihugu hariya mubona hari piramide cyangwa se igishushanyo cya mpande eshatu cy'umukara naho bashatse gushyira ubutegetsi mu buryo bw'ubutiriganya biranga ariko ubu bakaba bafite gahunda noneho niyo bishoboka gukoresha amasasu nko muri Congo. Muri Congo bari kurwana kugira ngo barebe ko bashyira piramide yabo cyangwa se umunara wabo tumaze kubona umunara w'ivangura ko moko umunara w'ubwibone umunara wo kumena amaraso kugira ngo babashe kwigera muri Congo. Hari rero biracyari umukara umukara ni ukuvuga ngo ntago baragira ku ntego yabo. Umunsi bazagira ku ntego yabo iriya piramide y'umukara izahinduka ubururu. Noneho mu Burundi naho hariya naho hari igishushanyo cyo kugira ngo bashyire umunara wabo umunara w'ubwibone umunara wironda koko umunara w'ivangura moko naho rero ari igishushanyo cyabo cyangwa se hari gahunda yabo ariko ntago bari babigeraho barabigerageje ku bwa nkuru nziza inda yabo ikubita igihwereye ubu noneho bariho baratunganya abaterorista ari Kigali mujya mukurikira ikiganiro cya Ndayishimiye kugira ngo bongere barebe ko bakora nk'ibyo bakoze ubushize noneho barebe ko Burundi babwigarurira. Hariya rero humukara ni ukuvuga ngo naho bafite gahunda yo kugira ngo bigarurire ariko kugeza ubu batari bashobora kwigarurira intambara yo muri Congo ubu yababereye ikibazo. Mu Burundi naho bafite gahunda noneho na Tanzania nayo bayifitiye gahunda niyo mpamvu mubona hari piramide y'umukara kandi ntago ari hari ni mu bihugu navuga ibihugu by'ibaga bigari ariko bafite gahunda yabo ni ndende cyane ntago igarukira hariya. Noneho rero hari noneho izindi piramide muri kubona z'umweru hariya zo ziri henshi cyane ariko hano nagerageje kugaragaza muri Centrafrica hari na Brazzaville Congo Brazzaville ndetse na Mozambique n'ahandi hariya iriya piramide y'umweru hariya no kuvuga ni nkongwa iri mu kigore no kuvuga ngo ni ibihugu barimo bakoresha ubutiriganya kugira ngo abantu none babigarurire ariko batari bagira ntibaragera ku ntego neza ariko inzira bayirimo kandi biri kugenda bibakundira. Hariya rero ni nkongwa iri mu kigori kugira ngo babashe naho guhita bakubitaho iriya piramide y'ubururu. Ni ukuvuga ngo nyuma y'umweru iminsi iri imbere muzabona hajyaho piramide y'ubururu. Maze rero nshuti bavandimwe banyeshuri beza cyane, uyu ni umunara Museveni na Kagame bariho bubaka muri ibi bihugu by'ibiyaga bigari ndetse no hirya no hino bari kugenda bagura bakoresheje politiki yo gutiriganya. Aba bantu rero hari abantu benshi babibeshyaho, aba bantu barashigikiwe Uburaya barabashigikiye n'ibindi bihugu bikomakomeye birabashigikiye. Niyo mpamvu mubona bakora ibyo bishakiye bica abantu miliyoni zingahe ntawe ushobora kuvuga ntawe ushobora gukopfura ntajya ntashobora kubafatira reka da bakora ibyo bashaka ahubwo ukabona abaperezida babo by'ibihugu baraje Kigali bati uzahangara gukora ku gihugu cy'u Rwanda natwe tuzamukoraho. Arabibonye perezida wa Pologne ko yaje agahagarara Kigali azi neza mabi Kagame akora, azi neza amabi Museveni akora, bari gukorera Congo, bari gukorera Abanyarwanda, bari gukorera Burundi, batangiye no gukorera Tanzania. Ngo uzakora ku bantu nka bariya Museveni, Kagame, ngo asaba koze mu jisho ry'iki rya Pologne. Aba bantu barashigikiwe. Ariko ikibazo ni iki ngiki? Mushaka kubaza abanyeshuri beza, Abanyarwanda, n'ama Abanyarwandakazi. Mbese uyu munara
wivangura moko wironda koko ubwibone ukumena maraso uyu munara Kagame na Museveni bari kubaka mbese bazawusoza reka twumve icyo Uwiteka tubwira reka twumve icyo Uwiteka tubwira ku bantu bose batinyuka kubaka umunara w'ibizira ngo bakunde babibirangirire ngo abantu bakunde babemere ngo bazi kurwana ngo bazi kuyobora bakagende bagatanga amafaranga amadorari n'amadorari bagura ibinyamakuru ngo bibatake ariko Yesu Kristo ngo nimva zisizike ingwa ni ibituro bisizingwa ibituro ugasanga inyoma barasigirije ariko imbere niki numanda niko bameze baragende bagura ibinyamakuru bagatanga amafaranga menshi maze bikiriga bibasengeza u Rwanda ni paradiso hameze neza n'igitangaza visite Rwanda na mahoro n'ubuyobozi bwiza bw'igitangaza ariko abanyarwanda ariyo ari iki ari amagufa barashize abanyarwanda barapfuye bahagaze ntibafite icyo barya ntibafite aho barara bararahanze nk'imbeba ngubwo ubuyobozi dufite mu gihe cya none None ikibazo ni iki banyeshuri beza mbese uyu munara Museveni na Kagame biyemeje kubaka umunara wivangura moko ngo Museveni navaho umuhungu wajeho ngo Kagame navaho umuhungu wajeho umukobwa wajeho undi nawe navaho umwuzukuru wajeho bigende gutyo Kongo bayifate bayigarurire mbese Uburundi babwigarurire Tanzania bayigarurire Mbese uyu munara Museveni na Kagame biyemeje kubaka bazawugeraho reka twumve icyo Uwiteka tubwira Uwiteka ariho nshuti bavandimwe Uwiteka ariho kandi byose arabireba reka dusome amagambo ari mu itangiriro igice cya 11 umurongo wa mbere kugeza 9 hari amagambo akurikira reka dusome twumve niba umugambi wa Museveni na Kagame niba bazawugeraho koko Imana inyuranya indimi z'abantu isi yose yari ifite ururimi rumwe n'amagambo amwe ubwo bagendaga bava iburasirazuba babona ikibaya kiri mu gihugu cya Shineyare barahatura barabwirana bati mureke tubumbe amatafari tuyatwike mu itanura amabuye bayasimbuza amatafari n'urwondo rwo kuyafatanisha barusimbuza ubujeni hano Bibiliya zindi zitubwira neza ko bakoresheje bitume murabona biriya abantu bo ku muhanda by'umukara bamwe bakunda kubyita godora biriya by'umukara bacana mu ngunguru cyangwa se iki bakabicana barangiza bakabigenda kabisuka mu muhanda ahantu bari kubaka bya nibyo bitime hano rero nibyo bakoreshaga kuko bira ni ibintu bagenda bakura hari ahantu babagende bavumba aba hari za petrole ibintu nka bira bihari bari nibyo bubakaga rero nibyo bagendaga bafatisha gatita fari n'irinde bakari byako bigafata cyane byo byabaga byarafataga cyane kurusha n'isima Nuko baravuga bati mureke twiyubakire umugi no munara ukora ku ijuru nuko Museveni na Kagame bice bati reka twiyubakire umunara wahimatutse umunara wivangura moko umunara wironda koko umunara w'ubwibone umunara wo kumena maraso maze izina ryacu ribikirangirire
twe gutatanira mwisi uyu numunara wa mbere ubatswe kuri isi umunara wibabere mbese babigezeho baricaye bakora gahunda maze babumba amatafari maze baca umusingi batangira kubaka birashoboka igorofa rya mbere barirangiza birakunda irya kabiri birakunda irya gatatu birakunda irya kane bari kuzamuka bazamuka reka twumuko byagenze uwiteka amanurwa no kureba umugi n'umunara abana b'abantu bubakaga iyo abana b'abantu bicaye bagacura imigambi y'ibizira inyuranije n'ubushake bw'Uwiteka inyuranije no guhonyanga ikiremwa muntu inyuranije no gufata bagenzi babo ngo babagire ngo bagarago ngo nimbwa ntago ari abantu ngo nabana bimbwa maze imigambi nk'iyo bakayicura barangiza bakanukana bitangariza mu mizindari yabo ibyo bituma Uwiteka manuka Uwiteka aramanuka akaza kwirebera maze Uwiteka yaramanutse ku munara w'Ibabere gatwumva uko byagenze nako bigiye kugendekera Museveni na Kagame Uwiteka aramanuka no kureba umugi w'umunara abana b'abantu bubakaga Uwiteka aravuga ati dore aba n'ubwoko bumwe n'ururimi rumwe ubwo batangiye gukora biriya nta kizabananira gukora bagishatse reka tumanuke maze ururimi rwabo bavuga turusobanye ruvemo indimi nyinshi zinyuranye bekumvana nuko Uwiteka abatataniriza ku isi yose barorera kubaka wa mugi nicyo cyatumye uwo mugi witwa Babeli kuko ariho Uwiteka yahinduriye ururimi rwabo mu isi yose rukavamo nyinshi zinyuranye kandi ari naho yabatatanirije ku isi yose banyeshuri beza banyarwanda banyarwandakazi abo mu gihugu no hanze y'igihugu Bibiliya abantu benshi barayisuzugura Bibiliya ibyo itwigisha ibyitubwira abantu benshi ntibabyemera kandi ni impamo n'ukuri uyu munara w'Ibabere wabayeho aba bantu bice bagakora umushinga w'ibizira babayeho baratangira baca umusingi batangira gushyira amatafari batangira kubaka igorofa rya mbere rya kabiri rya gatatu rya kane rya gatanu rya gatandatu rya karindwi rya munani Uwiteka aramanuka maze Uwiteka abasobanya iki indimi shuti bavandimwe Museveni na Kagame babyemera batabyemera babikunda batabikunda uhoraho agiye kuritura umunara biyemeje kubaka kandi ubwo Uwiteka agiye kuritura uzaridukana nabo gahunda bafashe ngo nzasimburwa n'umwana wanjye nimva umuhungu wanjye azajya umukobwa wanjye wanjye azajya nundi nawe navaho aza umwana wazajya nundi nawe iyo migambi yose ntaguteze kuzasohora kuko icyo Uwiteka yakoreye ku munara w'Ibabere ni nacyo agiye gukora uyu munsi wa none ku munara wubatswe na Museveni na Kagame umunara wivangura moko umunara wironda koko umunara w'ubwibone umunara wo kwishongora umunara wo kumena amaraso umunara wo gufata abantu ibiremwa by'Uwiteka bakabyita ibintu kandi ari abantu ngo nibo bantu baremewe kuyobora uwo munara Uwiteka agiye kuritura kandi uzaridukana nabo banyeshuri beza hari ibintu tuvugira ahangaha bamwe bakabica amazi abandi ntibabyemere abandi bakabishidikanyaho abandi ngo ntibishoboka
nkaho Uwiteka atabaho. Abavuga ngo ntibishoboka bafite kwizera guke imbere y'Uwiteka ntacyo bari cyo, kuko Uwiteka akunda abamwizera bakamwemera. Bari abantu rero bafashe ibihugu by'ibihangange babigira imana yabo, imana ya Paul Kagame ni Polonye, imana ya Paul Kagame na Museveni n'Ubwongereza ni ibihugu bikomeye baza kwitakambira n'Uburaya. Iyo niyo mana yabo, iyo niyo mana yabo, niyo bateza agakiriro, niyo bavugiraho ngo ni urutare. Iyo niyo mana yabo. Iyo byakomeye baragenda, maze perezida muri Polonye akaza agahagarara hari ati nta uzabakoraho, iyo niyo mana yabo. Ariko ndababwiriye umunsi wa none, bitewe nuko mwiyemeje kubaka umunara w'ibizira, umunara w'ivanguramoko, umunara w'ironda koko, umunara w'ubwibone, umunara wo kumena amaraso, umunara wo kutagira imbabazi, umunara wo gukandagira guhonyora abaturage birimo by'Uwiteka, Uwiteka agiye kubasobanya indimi. Uwiteka agiye ku ushyira hagati yanyu ikizatuma umugambi wanyu mutawugeraho. Kandi izo ntebe mwicayeho ntabwo muzongera kuzicaraho ukundi. Yaba Museveni n'umuhungu we yiteguye kwimika mu minsi iri imbere, yaba Kagame n'umukobwa we yiteguye kwimika mu minsi iri imbere cyangwa umuhungu we, yaba n'undi wese, izo ntebe mwicayeho ntabwo muzongera kuzicaraho ukundi. Abari kwitegura kubasimbura bari mu kaga gakomeye cyane, kuko ibi ntabwo ari ibyo gusimburwa namwe, kuko Uwiteka yari imanukiye. Uwiteka agiye gukora ibi ngibi, mvuga ntabwo ari terabo, ndi kuvuga ibigiye kuba. Abavuga ngo muziye nzira, ngo mu nzira y'amazi se, mu nzira yo mu kirere se, mu nzira yo ku butaka, abo ngabo ntabwo bazi ibyo bavuga. Ninjije ntago bazi ibyo bavuga, ntago bazi ibyo bavuga. Uwiteka agiye gukora. Ndararikira abanyarwanda n'abantu bose bumva ururimi mvuga, niba hari ubuhungiro mukeneye umunsi wa none, niba hari inkuge mukeneye umunsi wa none mugomba guhungiraho, ni mu Uwiteka wenyine gusa. Mwige gusenga, abatazi gusenga mwige gusenga ku manywa na nijoro, abatazi gukora icyiza mureke ikibi mwige gukora icyiza, abatajya basoma Bibiliya mureke amanjwe musome Bibiliya, kuko abantu bagiye gukira mu minsi iri imbere, abantu bagiye gutabarwa mu minsi iri imbere, ni abantu gusa bari munsi y'amababa ya Yesu Kristo, kuko Uwiteka yababajwe n'ibizira biri gukorerwa kuri iyi si. Niyo mpamvu aje kuritura iyi minara yose yubatswe n'abana b'abantu, iminara ikora ibizira, iminara itazanira abatuye isi amahoro, ahubwo iminara yo gukora ibizira, y'ubutinganyi, yo kumena amaraso, y'intambara z'urudaca, yo kubujura, yo guhuguza abandi, yo gutukana, yo kwita ibitangaza ngo nibo bantu. Iyo minara yose igiye kuvaho. Uwiteka abagire neza, abane namwe, abankomereze ku manywa na nijoro. Buri muntu wese yitekerezeho abivuga ati ese magazine, ese ku Uwiteka agiye kuza gukubura, nzakuburwa cyangwa nzasigara ndi nk'izahabu itunganye? Mbese ntabwo mwasomye igitabo cya Ezekiyeli 9, aho Uwiteka yohereje abamarayika be ati mugende mukubite, ntimubabarire impinja, abana, abagore, abagabo, abasaza, abasore, mugende mukubite kandi muhere ku basaza bayicaye imbere y'inzu yanjye. Mbese umugabo ntabwo mwasomye, mugende musome Ezekiyeli 9. Ibintu byose Uwiteka agiye gukora uyu munsi wa none byose biranditse, ntabwo Uwiteka zigira atungura abatuye isi, byose biranditse. Ikibazo ni kimwe, ibyo Uwiteka atubwira ntabwo tubyemera, ntabwo tubiha agaciro. Uwiteka abagire neza, tumwiringire, adukomeze, atubere urumuri.
adukomereze kwizera kuko agakiza kari kuza kirukana Uwiteka abicubayiro mu izina rya Yesu Kristo amen kadusenge Data mwiza uhoraho turagushimira kuri mwiza uri mwiza uri mwiza nyagasani tebutse ngoma yawe maze si yose ruhuke mu izina rya Yesu Kristo amen Shut up.